Aza tubakiwe numukiza Mana yacu haramazu meza Duhaka n'isoko tutarabona Niho niho niwiwacu Ijuru niwabo wabize Mucisa, Yesu ni Imungi zigira zabarengera Muze mwese dushengere Nijuru tuzimana numukiza Muze mwese dushengere Abanzi murazenguruka direct Ijuru niwabo wabizera Aho naho mwisinaho Ijuru niwana numukiza Uzenguruka mwisi tujeri wacu Aheza twubakiwe numukiza Mana yacu haramazu menshi Duhaka mwisuku tutarabona Niho niho niwacu Numuturo bwiza tuzahoraho Niho niho niwacu dushengerere Mwijuru tuzimana numukiza Kandija,
ashiraho bituza mubabare wihangane ibyo bibi rimo yawe tuzabo ni igihe mbakiza nidutabaruka ndacyaba zindare mwe byose bisuri bisubiza bicyabitsi iyi si yakiza gushira hazinde ihoraho umenye ibyo bimenyetso birerana zakuza kwe kandi bya rema uko bingana giteza impanda ye twishime mu mitima yacu we kumuhi rari hafi duhumure tuzaruhuka tutakibabara mumarire tuzabana ibyago bizashiraho ntituzabura ya mahoro kwa Yesu mu ijuru murinzi we cyagira nawe ansubiza Aha, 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 aha